Aya makuru tubabwire ko ashingiye ku bipimo mpuzamahanga bikoreshwa n'ikigega mpuzamahanga cy'imari FMI ndetse n'ibyifashishwa na Banki y'Isi mu kumenya niba igihugu kiremerewe n'inguzanyo z'amahanga cyafashe. Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John RWANGOMBWA aratangaza ko inguzanyo z'amahanga u Rwanda rwafashe zitaragera aho ziruremerera bitewe nuko igihugu gifite ubushobozi bwo kuzishyura neza kugeza mwaka wa 2050. Bosco Kwizera arakomeza. Ntago biratera impungenge nta naho turanageza ndetse turacyari. Impuguke mu by'ubukungu zemeza ko inguzanyo z'amahanga u Rwanda rufata rwishora kenshi mu kubaka ibikorwa remezo byorohereza urwego rw'abikorera gushora imari yabo mu gihugu. Impuguke mu by'ubukungu Sata wabyara Imana avuga ko politiki nziza y'imicungire y'amafaranga no gukorera mu mucyo biri mu bituma igihugu kigirwa icyizere mu guhabwa inguzanyo bitewe n'uko ishorwa mu bikorwa remezo bifitiye inyungu abikorera. Burya abantu bikorera baba bakeneye ahantu bakorera habafashe enabling environment rero hazamo na nibikorwa remezo hazamo uribuka mu myaka yashize haruko ntabantu bajyaga bavuga bati mu Rwanda kwakorera biragoye kuberako nta mashanyarazi ahari iyo leta ishoye rero amafaranga mu gutuma abantu babasha kubona nk'amashanyarazi bitabagoye kiba ari igikorwa nyine gifasha abantu bikorera ku giti cyabo. Iyo wakoze umusaruro ufite umusaruro wawe ukawukenera kugendera kugeza ku masoko imihanda irakeneye kugira ngo ubashe kubikora. Iyo ushaka gushora imari mu bijyanye n'ubuhinzi ukaba ufite infrastructure zituma ushobora kuhira imyaka yawe ukazajya ukora uhinga udategereje ngo imvura izagwa ryari cyangwa se niyo yaba yaguye nabi ukaba uzi ko uzahinga kandi ukazasarura. Icyo gikorwa gifasha abikorera ku giti cyabo. Hari ibintu byinshi rero burya leta ishoramo ahubwo igamije kugira ngo abikorera ku giti cyabo aribo babyungukiramo kurusha nuko ari na leta yabyungukiramo. Kuraka ibyinshi urebye ibikorerwa nyine abikorera ku giti cyabo. Banki Nkuru y'u Rwanda yarutse kuzamura igipimo cy'inyungu heraho banki z'ubucuruzi inguzanyo kigera kuri 6% kivuye kuri 5% bigamije kugabanya umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro rigeze kuri 12 n'igice kimwe ku jana inizeza ko mwaka utaha ibi biciro bizagabanuka. Impuguke mu by'imikorere y'urwego rw'imari Valence Rukesha avuga ko ikizere cyo kugurizwa n'amahanga kinashingirwa no kuri politiki y'imicungire y'ifaranga igihugu gifite n'uburyo ubukungu bubungabunzwe. Hari no kumenya ngo hari activity mu gihugu zizana amafaranga, hari ibiri mu gihugu byoherezwa hanze kandi bigatuma hari nk'icyo bita balance of payment cyangwa se amafaranga igihugu kigenda kingiza nayo gisohora uko ibyo ngibyo byose bigenda. Numva rero igihugu uko kiba kimeze mu bijyanye na n'urwego rw'imari bijyanye na mabanki n'ibigo by'imari uko bikora uko ifaranga riba ricunzwe nuko rigenda ari agaciro karyo kazamuka cyangwa kari stable icyo bita financial stability. Ibyo ngibyo byose rero numva igihugu iyo kigiye gusaba inguzanyo cyangwa guhabwa inguzanyo bareba ibyo ngibyo byose. Abanga by'imari bafashe agaciro k'umwenda wo hanze u Rwanda rufite bakawugeranya n'umusaruro mbumbe w'igihugu hakarebwa agaciro kawo uyu munsi bigaragara ko mu mwaka ushize wa 2021 igihugu cyari kuri 34 n'ibice 6% nyamara ikigero igihugu kitagomba kurenza kugira ngo kitangire kuremerwa n'inguzanyo z'amahanga ari 55%. Ashingiye ku bipimo mpuzamahanga bikoreshwa n'ikigega mpuzamahanga cy'imari FMI ndetse n'ibyifashishwa na Banki y'Isi mu kumenya niba igihugu kiremerewe n'inguzanyo z'amahanga cyafashe, Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John RWANGOMBWA avuga ko agereranyije n'agaciro k'ibyorezwa hanze n'inguzanyo z'amahanga igihugu cyafashe asanga u Rwanda rugeze kuri 7% nyamara igipimo ntarengwa ari 21% igihugu gitangira kuremerwa n'iyo nguzanyo. Uyu mwaka uzaba biri kuri 7.7% kugeza 2024 bibare bifite hano bizava kuri 7.7% muri uyu mwaka 8 mu mwaka utaha kuko naho tuzishyura agace kasibiye kiriya Eurobond so nayo bazamuka ikajya ku 8.7% hanyuma 2024 bikaba 8 ubundi igipimo wageraho ukagaragaza kuremerewe n'umwenda ni 21%. So turacyari kure yayo rero. Ikindi gipimo ni amafaranga yakirwa mu misoro yageranyije n'imyenda nanone wishyura nayo ntabwo yagombye kurenga 23%. Ariko irebye iyi myaka yose umwaka wa 2020 twari kuri 5%, uyu mwaka tuzaba turi ku 9.5%. So kurinda tugeza muri 2024 turi kuri 11%, tutagombye kugeza kuri 23%. So ibyo navuga rero ni uko nta mpungenge dufite yuko twaremerwa n'imyenda twishyura, kuko imyenda leta ifite n'imyenda iyo twita concession hejuru ya 80%
y'imyenda ya leta n'imyenda ifite kwishyurwa mu gihe kirekire imyaka 30-40 kandi inyungu iriho ikaba ari zero n'ibice bingahe icyo giye bituma rero mu by'ukuri kwishyura iyo myenda bitaremerera igihugu. Raporo y'ikigo cy'igihugu cy'ibarushamibare ya 2021 yasohotse mu myaka ngo uyu mwaka yerekana ko umusaruro mbumbe w'igihugu GDP wakomeje kuzamuka mu myaka 20 ishize kuko wavuye kuri miliyoni 752 z'amadolari ya Amerika mu 1994 ugera kuri miliyari 17 z'amadolari muri 2021. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.